gikorwa kiri best cyane ku bintu bijyanye n'ubumenyi bw'idini ya Islam harimo Qur'ani amateka mbarankuru avuga ibintu bijyanye na Islam mu Rwanda ni igice cyanyuma cyo kuba duhemba indashyikirwa mu bikorwa mu bakoze ibikorwa byiza mu idini ya Islam ndetse no mu buzima busanzwe bwa buri munsi kugira ngo duhitemo imamu wabaye mwiza naga ari imamu gusa uyobora amasengesho mu musigiti yabwo ni imamu wanagerageje gukreatinga ubuzima bwiza hagati ye n'abayisilamu na hagati y'abayisilamu n'abanyarwanda muri rusange ni imamu wagerageje gushakira iterambere abayisilamu yaba ari mu buzima busanzwe no mu buzima bwa buri munsi mu bumenyi ubukungu byose bisanzwe ngo rero ibingibi twabitekereje mu rwego kugira ngo dushishikarize abayisilamu kutumva ko agomba kuba umuyisilamu gusa biba bihagije ahubwo agomba no gukora kugira ngo yiteze imbere anateze imbere igihugu cye muri make urebye ibihembo byose nta na kimwe kiruta ikindi kuko kugira ngo tubihitemo n'uko byose twabona ko bifite agaciro umwaka utaha bizatuma na ba bandi bakoraga gahoro babonoreka muri cyane kugira ngo nanjye nibura bazanshime umugaragaro ikindi kintu hano kandi no gushishikariza abana batoya gushishikariza abadamu kwiga igitabo cy'Imana Qur'an.